umuyobozi reka nka Filidi y'amajyepfo mwese uko mungana yaba umuyobozi waturutse kuri division ndetse no kuri inyoni mwese tubahaye ikazi ikindi kandi abaturutse hariya irubavu abaturutse ku kibuye nk'uko babatubwiye abaturutse imuhanga abaturanyi bacu abaturutse Kigali iburasirazuba amafiridi yombi mwese ndetse na Musanze mwese tubahaye ikazi Imana iwe umugisha Imana iwe umugisha reka nanone mbabwire yuko turi kumwe radio yacu ijwi ry'ibyiringiro yadusoni yari hano n'abateknisiye bose mukora aho ahagaze bose namwe turabakiriye tuzagira umwanya uhagije wo kubabereka nuko bwije ni bangahe rwose bashima Imana iyo yatuzanye amahoro nk'uko umuyobozi amaze kubivuga ni ukuri si kenshi haba ingando ngo abantu turare hariya muri kubona ubu rwose Imana yaturinganije ahantu heza pe abashima Imana mugire gutya Imana iwe umugisha icyo mwabona kitameze neza niba ari amazi niba ari wihangane kandi Imana irabizi murakoze katuganire umwanya mutoya ku cyigisho cya mbere kibimburira uyu mwiherero wacu nk'uko bigaragara insanganyamatsiko n'abihamya ngwino wige gutuza aha mukwiye kubitekereza cyane ye uyu munsi mwirengagize uwitwa umugabo muri kureba hano iyi ni kongere y'abaki twese ni umwiherero w'abagore ibivugwa byose birareba iki twese hamwe abagore ubwo abagabo hari bazaturinganize natwe ingando yacu bizabaho mama muri famili natwe muzadutekereze kuko muri famili natwe tubamo yego ngwino wige gutuza watekereje kuri insanganyamatsiko ubanza hari yarareye byahishi umunsi iganisha abantu none kugira ngo abantu bateke niki cyatuma unatuza kuko ntabwo ushobora kubona n'Imana udatuje ntabwo ibintu bishoboka ngwino wige gutuza ese inyuma hariya muri gusoma abasoma inyuma mugire kujya turebe Imana iwe umugisha icyigisho cya mbere kiravuga ngo iga kuba umugore utunganye iga kwiga buriya ni ukujya mu ishuri iga kuba umugore utunganye burya nta kintu wageraho utavunikiye iga kuba umugore utunganye wenda abafite ade cyangwa se bakagira bachelor degree cyangwa se masters PhD cyangwa se doctora muzi ukuntu izo mpamyabushobozi cyangwa impamyabumenyi ziravunana ariko iyo umaze kwishyikira utangira kubara ifaranga inshuro nyinshi uyu munsi rero ibyo byose umuntu abigeraho avunitse kuba rero umugore utunganye ntago ibintu bishobora kuza isaha imwe ni ibintu bifata igihe ni process niyo mpamvu wewe wicaye aha ngaha ari ingenzi cyane kubyiga bana b'imana icyisho cyacu cyubakiye ku gitabo bita ibyahishuwe kandi byahishuwe na Yesu abihaye Yohana kugira ngo twege bizatugire umumaro hariya muri cya gice cya 15 umurongo wa mbere kugeza kuri kabiri shuti nubona umwanya ubasha kuza kuwasoma witonze ariko harimo amagambo meza akomeye ngo rimwe Yohana umwishuzi yaje kubona imyambarire myiza y'umugore twebwe nk'abagabo tugenda mu muhanda n'ahandi hose hari igihe tunyera twitegereza uko abantu bambaye nuko abantu basa hano rero Yohana nawe ari mwiyerekwa yabonye umugore agenda yambaye atwarwa no kumureba kandi muziko cyane cyane nk'igitsina gore burya mu muco bafite anyurwa no kwambara neza kandi no kugaragara ahantu neza niyo abantu bamureba baravuga ati wambaye neza hajya asubiza ngo iki hari nubwo ngo yambaye neza akakureba akabaye n'ibyo asubiza yundi wakubwiye ngo wambaye neza usubiza ngo iki mu kinyabupfura murakoze abagabo nitwe tuvuga ngo urakoze ariko abagore bavuga ngo iki
ariko natwe tugomba kuziga kuvuga murakoze. Haba hari impamvu itumye akubwira gutyo. Rimwe Yohana umwishyuzi yaje kubona imyambarire myiza y'umugore imugera ku mutima, niko kwandika ati, mbona umugore wambaye izuba, ukwezi kwari munsi y'ibirenge bye, ku mutwe yambaye ikamba ry'inyenyeri 12. Namwe murebe uyu mugore uko yari ameze, yabuze n'ukuntu hari anamutaka, byari birenze mu buryo bukomeye. Uyu mugore yatangaje Yohana. Mbese nakwibaza kubera iki byamutangaje? Hari impamvu yumvikana. Bana ba data, bashiki bacu, bavanwe bacu, uko byagenda kose ubwiza n'ubupfura by'umugore ntibujya bwihishira. Muzare umugore imico myiza, uko avuga, uko atambuka, uko aseriva, byinshi cyane. Rimwe nigeze mbaza abantu, ariko kubera iki mu bubari bakunda gukoresha abadamu, abakobwa, kandi ntago ari abakobwa abonetse abo ari bo bose? Nuko bazi gutanga serivisi neza, bagatanga care neza. None ubwo buryo rero bushimisha abantu baza kuba bagira ibyo bagura aho ngaho. Uko byagenda kose ubwiza n'ubupfura by'umugore ntibujya bwihishira. Hano uyu mugore Yohani yabonye yari ku gikwa cy'Ipatimosi, kuki yamuteye ubwuzu cyane? Ntabwo nzi ko njyewe nawe iyo dusomye Bibiliya dukunda kwatekereza. Bana ba data, impamvu ngo zibasha kuba nyinshi. Bibiliya ivuga neza ko uyu mugore yari akeye hose. Sinzi, namwe ubwanyu hari igihe mujya mwitegereza umukobwa agenda atari kuriya mukobwa, ndabona yuje ibyangombwa byose, cyangwa se uriya mudamu ndabona yuje ibyangombwa byose, wenda icyo utareba ni imbere ku mutima. Na Yohana ntabwo yarebye imbere ku mutima, yarebye inyuma. Uyu mugore yakeye hose, nanone yambaye ibinejeje amaso y'umururu. Si ibyo gusa, atatse ubwiza uhereye hehe ku birenge ukageza ku mutwe. Uyu mugore yari umugore koko mwiza, maze Yohana amwandikaho byinshi. Bana b'Imana, mu mvugo yeruye byizewe neza ko umugore uboneye ashushanya iki twese? Ashushanya itorero. Kristo araboneye, nta ngeso n'imwe mbi imubaho. Bivuze ngo ntabwo yajya gushaka kurambagiza ngo arambagize umuntu wanduye, yarambagije umukobwa utunganye ariwe torero. Gusa ariko dukwiye kwatekereza cyane, byitwa itorero ry'ukuri ritavangiwe, ritarimo ibinyoma. Umugore wambaye izuba ibirenge, uko niko yamubonye. Bivuze itorero rimurikiwe n'umucyo n'ubwiza bw'ubutumwa bwiza, uhere mu itangira ryaryo ukageza isi irangiye, amurikiwe n'ubutumwa bwiza Yesu yigishije. Bivuze ngo ntashobora gutambika ngo atandukiye, oya, kuko agomba. Muzarebe muzi, namwe mwe ababizi muzi ukwezi kuvoma umucyo kukwiye hehe? Kuzuba. Izuba ritatse ukwezi ntikwabaho. Bivuze ko itorero rivoma umucyo kuri soko w'umucyo ari we Yesu. Niyo mpamvu cyane cyane iyo bavuze umugore utunganye abamurika, abayaka, abafite uko ateye n'uko abantu bamubona. Bavandimwe ba Yesu, yari umugore uteye neza, yabonye ari umugore uteye neza kandi utamirijwe ikamba ry'inyenyeri 12. Ibi bivuze iki? Bivuze itorero ifite imico myiza yera, kandi mu by'ukuri nanone iyo bavuze inyenyeri nanone muzi ko mwumva ngo ni ubuyobozi butunganye, buzi icyo gukora, buri hagati muri rya torero. Maze rero rya torero riyowe neza rikurikira nyiraryo, rikamurika kandi rigakora inshingano yaryo. Aha rero dukwiye kwasangira igihe waje muri umwiherero ukavuga uti, ariko koko ndi itorero rya Kristo? Muri iyi minsi mwabonye ibihe turimo, hari abantu biga ariko bagashaka kugira ngo bagurumanire hejuru. Hari abantu benshi bagiye batakara. Ejo bundi nabwiye abantu, ariko ibi bihe uku gufunga isengero mwo kubihuza no gusohora k'ubuhanuzi,
nababwiye nti ariko nk'uyu munsi muracyabona agatadewa abaza agatadewa mugire gutya ndagira ngo mwarakibagiwe ese murakibuka ubutara ese murakibuka ko kera twajyaga ku ishuri twikoreye impamba umusatsi ugapfuka none uyu munsi abana barariya ku mashuri murakibuka ko twagendaga bamwe bameze gutya barwaye imvunja none nta mwana urwaye imvunja kuko leta yashyizemo iki imbaraga kugira ngo abantu batunganye aho baba none si imana yacu niyikwiye gusengerwa ahantu handuye ibi rero ukwiye kwirinda cyane igihe wumva ko uri umugore utunganye utanduzwa n'izo nyigisho abantu bagenda bazana wowe ukamenya ukuri kwa bibiliya kandi ukamenya kugenzura neza kuko iyo muri kiyo n'umucyo ntabwo ubasha kwishimira umwijima niyo mpamvu dukwiye kubitekereza nshuti z'abana ba yesu hano nanditse niyo mpamvu iyo wakurarikiye kwiga kuba umugore utunganye usabwa kumenya icyo ubuze menya icyo ubuze mu buzima bwawe ubuze iki burya ntabwo wajya kugura igitenge utazi kugira gute ukibuze ubuze iki kugira ngo ube umugore utunganye kabiri kumenya isoko ujya kuvomaho ibyo ubuze menya aho ugomba kujya kugurira nanone ikindi menya ikibuga witorezaho kwitoza mwibuke umuja w'imana Ellen Goodwhite yasengaga buri munsi amasaha abiri anarenga apfukamye azamura ibibazo by'urugo ibibazo by'abaturanyi ibibazo bya ku giti cye none uyu munsi twebwe dusenga kangahe ku munsi none imico iboneye yazite yari azi uko agomba kwitoza aha ni mu bitekere ikindi yari azi ko kwera imbuto nziza bibyara izindi imbuto nziza zibyara izindi ntabwo waba umugore uboneye ngo ureke gusiga abandi kubonera kwawe ntabwo bikunda niyo mpamvu niyo uteye ipapayi ryarindi rya kigore murariza abaza amapapayi ari uburyo bubiri ipapayi rya kigabo n'ipapayi ry'iki rya kigore ipapayi rya kigore ntiribyara ikigabo kandi iyo rije rije riryoha niyo umudomure arimo amaranira kubonera aryohera abagira gute twese hamwe abamureba n'abana be by'umwihariko umugabo we tugemere bana ba data nshuti z'imana nyuma yo kuva mu nzitanwa by'umworera w'ibyaha mwibuke umwami Salomoni reba umuntu wazanye abagore umwe kabiri gatatu kugera ku bagore 300 dufatanye kubara ariko dufatanye kubara ese muranyumva dufatanye kubara abagore 100, 200, 300, 700 ongeraho n'umwe wowe uri umugabo aba bagore wabatunguka bashobora ariko Salomoni yarabatunze kubera yasewutse mu byarajya nderahindana ariko nyuma yaje gukanguka amenya Imana icyo ari cyo nyuma yo kuva mu nzitanwa ry'umworera w'ibyaha umwami Salomoni yateye hejuru ati umugore w'imico myiza ninde wamubona umugore w'imico myiza ninde wamubona mbese ateye ate ntabwo turi kumwe n'abagabo tubabwire ngo birukanke mu bagore 200, 300 azatubwire mu bagore 300 umwiza yabonye ninde Salomoni yabonye bangahe nta n'umwe ahubwo yagarukiye wa wundi wa mbere adukwiye kuhatekereza cyane kuko aba ari urugamba bana b'imana yamenye yuko kubonezwa kugira ingeso ziboneye bidapfa kwizana ahubwo bifite aho bikomoka ku isoko ujya wibaza ku ndangagaciro ziranga umugore utunganye ngo wenda hari uzigirire inyota mujya mubona ko hari igihe umuntu aba mu mujyi n'ahandi naka yazamura inzu ukabona ni inzu nziza ntuyifuza ariko ukagambira kubaka nk'iriya none wowe hari igihe ujya wifuza kugira indangagaciro nziza ziranga umugore uboneye ngo ubitekereze hano nanditse ujya wibaza ku ndangagaciro ziranga umugore utunganye ngo umugore utunganye ahorana umutima ugize gute unezeza kandi ukunda umugabo we uyu munsi turavuga abagore ntabwo tuvuga abagabo umugore ahorana umutima unezeza kandi ukunda umugabo we mbere y'uko ukunda abana ubanza gukunda umugabo wawe
kubera iki ariko muri iki gihe muzabona inshuro nyinshi madame arakunda abana akirengagiza umugabo kandi abana bataraza umugabo niwe waje ryari niwe waje mbere kubera iki rero none ugasanga imiryango myinshi iragingagurana hari impamvu anezezwa no gukoresha amaboko ye nkatwe abagabo twishimira abagore bakoresha amaboko n'amaguru nyurwa n'uko umugore yantunga ntabwo nuko twashyira hamwe anezezwa no gukoresha amaboko ye iki nanone abyuka kare butaracya uzi umudamu abyutse kare saa kumi n'imwe saa kumi n'ebyiri agategura amafunguro ategura urugo maze wajya kubona ukabona umugabo agiye afata hano yumva agize gute ngo watekereza umugore umugabo wawe ageze mu kazi saa mbiri agatangira kwayuza iyo umuntu yayura ni ikimenyetso cy'iki bwa mbere ni umunaniro kabiri n'iki twese hamwe none umugabo ntiharaye ijoro avuye mu rugo none ageze mu kazi saa mbiri ari kwayura buri kanya buri kanya ntabwo wumva yuko ariza none umugabo wese anyurwa no kuva mu rugo agize gute hari icyo ashyize mu nda n'abana ni uko abyuka kare utaracya akagaburaho mu rugo rwe ikindi ateza imbere umuryango we ugasanga umugabo aranyura ahantu umugore aranyura ahantu ndetse n'abana ariko muzareba inshuro nyinshi muri iki gihe muri isi y'iterambere nk'abana bacu umugabo mu mashuri n'ibiki byose baraza bagera muri vakanse bakicira mu rugo mama akabagaburira na papa n'ibyo papa akajya ku kazi umwana ntabasha no gukoropa n'inzu none na madamu mu by'ukuri dukwiye gutekereza cyane muri iyi ngando tukavanga dufashe ingamba zikomeye izi ni indangagaciro z'umugore utunganye muzasoma imigani igice cya 31 10 kugeza 31 aya ni amagambo ugaragara w'imana salomoni yanditse nshuti za yesu hari ikintu avuga ngo aramburira abakene ibiganza aramburira abakene kubera iki abafite ibyo gutanga none wumva uzaba nta gihumbi ufite uzafashisha iki kandi uri muzima niyo mpamvu azagusaba ataranagusaba yumvise akomanze urakarunguruka urahunga ukagenda aramburira abakene kandi iyo urambuye abakene niko kubona imigisha y'imana none ikindi ahora agize gute twese hamwe ahora agize gute rimwe nigeze mbaza abantu ntariko kubera iki muri iyi si tubayemo abagabo usanga bakururwa n'abakobwa bakiri batoya imyaka 20-22 ugasanga ni imiterere yabo n'ukuntu bisiga n'ukuntu bitunganya ariko hari n'abadamu simvuze ko batabikora ariko ugasanga ejo bundi nageze mu isoko noneho mbona umukobwa ari kurira mu isoko ndamubaza ntariko sha uzi ibyo uri gukora ngenda bacokoza nta mukobwa wiyubaha urira hehe ariko se kuki iyo umuntu amaze kuba umugore arira mu isoko nimunsubize baravuga ngo ntacyo aramira yamaze kugera gute ngo yamaze kugerayo ariko ntabwo ari byo umugore w'imico myiza ariyubaha yego cyangwa we hariyubaha hari n'abavuga ngo ariko ifuru y'inyirahantu ntiyariye ariko ntabwo umuntu apfa kurya mu kajagari aha dukwiye kubitekereza cyane yubakira imibereho yawe urugo rwe ku bushake bw'iki bw'imana murumva ko ahora ahendahendera abana be gusanga yesu maze aba bana bagakura mu buntu bw'imana n'umugabo akabonezwa umugore witwa Simone de Beauvoir ni umufaransakazi ndetse w'umufilozofe wabaye hagati y'igihumbi 1908 kugeza igihumbi 1946 yaraciyeho agiye akaba yari umucurabwenge w'umuhanga n'umwanditsi w'ibitabo hari icyo yabwiye abari bamuteze amatwi ngira ngo ngusangize n'iki yavuze uyu mudamu ni umudamu w'intwari yavuze iki ngo burya n'umugore yawe umuhanga mu byo akora kandi akabigaragaza ntugahishe ubuhanga bwawe n'umutware wawe akeneye kumenya ko uri umuhanga wenda mu guteka mu gusasa se mu gusetsa se mu kwitunganya byinshi cyane tujye mbere bana ba yesu yaranditse ati dore uko yavuze one is not born a woman but becomes a one abazi icyongereza mwashyira mu kinyarwanda bivuze iki ibingibi yaravuze ngo ntawavutse ari umugore
ahubwo yagizwe umugore. Aya magambo arumvikana, arumvikana. Ninde uri hano wavutse ari umugore? Ninde uri hano? Nabaza buri wese, ninde wakugize umugore? Ko mutansubiza ari ninde wakugize umugore? Watanze iki kugira ngo ugirwe umugore? None uwo muntu wakugize umugore wamuhemba iki? Se muranyumva? Rose uranyu, uwo muntu wakugize umugore akakugira icyo uri cyo nona, ariko uzi utambuka ngo dore madamu naka. Abandi barabishatse bagize gute? Barabibuze. Mwumve ubwo buremere n'ako gaciro. One is not born a woman but becomes a one. Hano tubyumve bavandimwe banjye, niba utaravutse uri umugore, ni iki uba usabwa gukora nyuma yo kuba umugore? Usabwa iki? Dari cya mbere, guha agaciro uwakugize umugore. Uwo ninde? Uwo ninde twese? Muri Tanzania umuyobozi arabizi, iyo umugore agiye gusuhuza umugabo agira gutya, shikamu. Narabibonye. Ariko mu Rwanda ninde wabikora? No kukubwira ngo mutware mwaramutse, ntabwo hari ababikora, ariko si kenshi. Shuti bana ba Yesu, guha agaciro uwakugize umugore. Kabiri, kumenya icyo kuba umugore bivuze. Bivuze iki kuba umugore? Ikindi, kumenya icyo gukora nk'umugore wizihiye urugo biri cyo. Wizihiye urugo. Uzi umugore ati mfite urugo rwanjye n'abana banjye n'umugabo wanjye. Utashye he? Ntabwo utashye kwa mama, utashye ro. Nuvanga uzataha he? Kwa mama cyangwa ku mugabo? Mu rugo rwawe. Umva agaciro ikimana iguha. Bana b'Imana, iyo bibiri ivuze umugore, mbese ubundi mwumva iki? Hari icyo nyirambo mbabwira. Ni ikiremwa muntu cyakuwe hehe? Aya magambo arumvikana hari. Ni ikiremwa muntu cyakuwe hehe? Sister, reka nkubaze. Haguruka. Ni wende gutoroshya uyu muntu. Nuriri inyuma wa gatatu. Cyangwa uwo ari wese. Gukurwa. Wakuwe mu mugabo. Ariko mwumva agaciro. Iyi si aho imaze kudohokera, abantu benshi, abadamu benshi, bibagiwe isoko yabo. Bibagiwe aho bavuye. Maze bakavuga ati, njye n'umugabo tugira gute? Tugira gute twese hamwe? Turareshya. Turareshya. Mu by'ukuri hari aho yagiye izambaguza, ingo zirapfapfana. Umugabo yakwe umugabo, umugore yakwe umugabo. Ni ikiremwa muntu cyakwe umugabo ngo amubere umufasha mu mirimo yose ijyanye n'iterambere ry'urugo rwabo muri byose. Ni muri byose. Bana ba data, hano nanditse bityo mu migendekere myiza y'urugo rwabo asabwa kuzirikana ko umugabo ari umutware. Umugabo ni ikiro? Umugabo ni iki twisaba? Umugabo ni umutware kandi akaba n'umurinzi. Aya ni amagambo akomeye cyane. Urabona nk'ubu ngubu mama yi yihangane, iyo umutware atari mu rugo usinzira neza. Ushobora no kugeza mu gitondo utagize gute? Udasinziye. Ariko iyo ahari arisinzira. Nubwo imvura yagwa ntayumva, nubwo intara yatera, nubwo abajura batera, ntashobora kubyumva. Kuko umurinzi agize gute twese? Haleluya. Abashima Imana mugire gute? Mufite abarinzi. Abo barinzi mubaha agaciro. Nono kandi umufate neza. Amen. Bana ba data, ndagira ngo umugore utunganye, ibi ntabyibutswa, ahubwo nibwo buzima bwe bwa buri munsi. Ntabwo ushobora kumwutsa ariko ngo ariko wagiye ugira gutya. Nibwo buzima bwa buri munsi. Urugero, twese turi hano, inshingano y'umutima ni ukugira gute? Inyanyagiza amaraso ikanayatunganya. Ariko nitubibona kandi irabikora, biri mu nshingano y'umutima. Noneho n'umugore rero bigomba kuba biri mu nshingano mu buzima bwe bwa buri munsi. Umugore utunganye, ibi ntabwo wabimwibutsa. Bana b'Imana, bagaragu ba Yesu,
ndagira ngo twihute twegere umusozo. Hari icyo abahanga benshi bavuga ku mugore mwiza. Umugore mwiza numeze ute? Umugore mwiza kandi wizihiye urugo rwe nuzi mamadie. Nuzi azi kurinda urukundo. Azi kugira gute twese. Hari abandi urukundo barusarurira hanze, azi kurinda urukundo kuko rwaramuvunye n'ubugira neza bwe akabirinda kugira ngo bitangirike. Ikindi nanone amenya kuvuga ukuri kwe adakomeretsa mugenzi we. Vuga ukuri kwawe ariko wigira wuze twese, kuko nukomeretsa mugenzi wawe ararakara. Narakara kubwire nabi, navuga nabi mu Rwanda ntabwo ari byo. Vuga ukuri kwawe ariko udakomerekeje. Nanone azirikana igihe aba akenewe, akenewe iri jambo muri cakaro, azirikana igihe aba azi ko agize gute akenewe. Icyo mvuga muranyumva? Ntabwo munyumva buriya. Abanyumva mugire gute? Niba munyumva neza, azirikana igihe aba akenewe na mugenzi we. Niyo mpamvu mama DM yavuze ngo turakeneye abadamu bata abakobwa twarabahuguye, dukeneye iki twese hamwe? Azirikana igihe aba akenewe na mugenzi we akabizirikana. Aha rero nanone dukwiye kwatekereza cyane tukahiga mu buryo bwimbitse. Bana b'Imana, bagaragu ba Yesu, hari ikintu azirikana kwereka mugenzi we urukundo. Uyu munsi ntago turi vuga umugabo, kuko n'umugabo asabwa kwereka mugenzi we urukundo. Uyu munsi turi kuvuga umudamu, azirikana ko agomba kwereka mugenzi we urukundo. Si ibyo gusa, kubaka ibyiringiro by'ubuzima bw'ejo hazaza. Bw'ejo hazaza umuntu akigira ibyiringiro by'ejo. Njya mbwira abantu, ariko mba nigeze mp'abantu ubuhamya. Ni kera napfukamaga ku birenge bya Yesu, Mana mbabarira, uzamumva, tuzarya mu ijuru. Abazi ko tuzarya mugire gutya, tuzarya n'umuja w'Imana arayibonye amakomamanga. Napfuga Mana, niba tuzarya uzambabarire, uzamikwa mu musarani. Ariko umusarani wa hehe? Ariko mujya mubitekereza ra, umusarani wa hehe? Mama Die uranyumva? Ni Mana, inzu nziza uzaze wa madiyeme kuba gukoreye byinshi, ariko ngewe Mana uzame kwa mu musarani wa hehe twese? Kuko tuzarya n'ukuri pe. None se niba tuzarya, tuzarya ibihera munda. Niba tuzarya rero, tuzajya hahandi ibikomeye n'ibyoroheje. Mana nuza kwiherera nsohoke, numara gukemura ibibazo nsubire hahandi. Ariko za nzu nziza uzaziye bariye. Rimwe nagiye kwiga muri burya kwiga ni ngombwa pe. Ni byiza kwiga. Umugabo witwa Pastor Kayonga, ni pastoro yatereye ikiganiro atuganiriza iby'ijuru. Atuganiriza iby'ijuru ukuntu tuzarya, ukuntu Yesu azadutera, azadutetesha. Numva biranesheje. None n'ukuntu tuzarya. None ndabaza niba tuzarya, ariko ubwo nshaka kugira ngo mbe shwa neza yuko imisano iba hehe. None tuzajya tujya no kwihagarika. Ubwo nanze gukoresha ya mvugo. Baranseka bamva. Ntimugaseka abana batuma byamuka. Hago mubihanganire. None se bati Adamu ntiyagiraga metero eshatu z'uburebure? Ni yewe, n'eshatu z'ubugari. None se mu ijuru ntituzarya? Yesu ni siko yavuze, siko tubisoma? Ega twaraburanye icyo gihe. None baranga ati Paseliya baramba. None se mu musarani habamo iki? Ni ibinuka. None se mu ijuru hazabaho ibinuka? Ikindi ka umuntu yihagarika ibiki? Ibinuka. None se urumva mu ijuru uwo mwanya biriyo? Uwo munsi navuye aho ngaho nsezereye umusarane mu ijuru. Haleluya. Bati ibyo tuzarya byose umubiri uzagira gute? Uzajya ubikoresha kugira ngo none tungane na Adamu mu burebure, no mu bwenge, no mu gitambiko. Nyuma y'imyaka 1000 Yesu agira gute twese tumanukane? Amena. Ijuru ni byiza. Mbwira mugenzi uti mva kunda Yesu. Umugore utunganye usenge Yesu, ibyo yasezeranye ni ihame. Ndababwiza uko wacika intege, ariko Imana ntibeshya. Rimwe nagiye gukora amavuna Kinazi, hari Roza, niba byika simbizi. Ndabwiriza icyumweru
bibiri birangiye haza umusore umwe aje kwihana araza yatura ibyaha mu buryo bukomeye mu buryo ati kuva navaga hano nkagira i Dar es Salaam nkoresheje amasaha abiri mu mwuka kandi umukobwa wabuze imiti wabuze umugabo n'amahaga umuti n'abagabo n'abagore byanze kandi nkabanza nkareba uko mbigenza kugira ngo numve kumuti kugira gute ukora ibi mbabwira ni habi kujya ibujumbura harimo kurasa umwambi ati none ngarukiye Yesu twese dute amen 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 ariko asabye kubatizwa abakuru bitoro baranga bati n'amayeri ari kugira ngo atumarire abakobwa n'abagore ndinginga ndatereta barananiza nanjye ndabihorera natashye ntamubatije ariko nyuma nakomeje gukurikirana menya ko yabatijwe icyo nshatse kubabwira ni izo mbaraga zamukoreragamo akagiye Dar es Salaam akoresha amasaha abiri none kw'abisi bakorana na satani bakagira imbaraga nk'izo kandi ziva kuri satani none Yesu atanga imbaraga nkeya Yesu azitanga kubwo gukirana nawe amena madamu uri hano menya gukirana nande twese na Yesu nkuko yakoye akiranye na Yesu rekuri ikiringiti genda upfuka mugire wote twese hamwe usenge pfuka musenge umugabo naturuka inyamirambo avuye ku kazi yananiwe akumva yuko uri gusenga nubwo wahishije watetse bigashirira ntacyo azagutwara kuko ari kubonana nande twese hamwe na Yesu ariko nanone uzagira ubwenge ntuzashirize ngo umugabo arye ibishiriye ntago abagabo turye ibishiriye turihangana ariko ibigeze ingeso biba bibi Imana iwaha umugisha abana b'Imana ikindi kubikurira mugenzi we ntaki nk'iki ariko muranyumva cyangwa ntabwo munyumva umugore w'ingeso nziza akwiye kumenya kubikurira mugenzi we ntaki twese hamwe nta munabi ineza maze umugabo akanezerwa akamenya ko yubatse urugo kandi akamenya ko yashatse n'abana bamwitanyira mugisha ibi ni by'Imana itwitezeho bana ba Yesu ndashoje hano umuja w'Imana nawe hari ikindi yavuze atarasinzira kijyanye n'umugore utunganye umwuka w'Imana we yavuze iki uyu mugore uyu mudamu yaje guhishurwa n'umwuka wera kucyo bita umugore utunganye yaranditse akwiye guhora akundisha Imana umutima we nanone akwiye kugira ubwenge bwe bukwiye kugira ituza kugira icyo twese hamwe ituza buryo umwuka w'Imana agusanga mu ituza n'imigisha y'Imana iza mu ituza ngo akwiye kuruhukira mu rukundo rwa Kristo akora ibyo ijambo rya Kristo rigira gute reka mbabwire mureke tugerageze kujya dukora ibintu twirefera dushingiye ku kimana ivuga twigane ikimana ivuga ubigerageze kabiri gatatu nubwo biba bitatworoheye umwanzi aza akaturwanya n'isi kayimeze nabi ariko Imana ibireba n'umuhato bifitemo kuko n'abandi barabigerageje kandi babigezeho uyu mudamu se ntago mumuzi ariko yabigezeho asinzira amaboko y'Ima bana ba data mbese twagira isi imeze ite ababyeyi b'abagore baramutse bitangiye ku gicano cy'Imana kandi bagaha Imana urubyaro rwabo mbere yo kubyara no hanyuma yaho byagenda gute niko yanditse mu gitabo bita inama zigirwa itora umuzingo wa kabiri page 44 bana ba Yesu nidutekereze urugo rwa Gikristo nanditse ngo ntirwiyubaka ahubwo rugira gute rurahangwa urugo rwa Gikristo rurahangwa kandi ntabwo ikiruhanga ari yamazu meza ahubwo ni umutima wuzuye urukundo no gufatanya na mugenzi wawe kandi no kwisunga Imana n'ibindi washyiraho reka dusoze ngira icyo mbabwira iryavuzwe n'izukuri umugore niwe mutima w'urugo namwe muzabikurikirana uyu ni umunyarwanda waciye umugani nk'uko umubiri w'umuntu uteye iyo umutima wahungabanye ingaruka zigera ku rugingo rwose burya n'urugo ni kimwe iyo urugo rubuze umugore hirumara kangahe kabiri niyo mpamvu umugore wubaka urugo
afite intego ntakora ntakorana umwete inshingano ze yisunga imana nakorana umwete inshingano ze yisunga imana azagira aho yifuza kugera reka mbabwire twese tuvana hano icyifuzo cyo vuga ngo landevu ni kubicu landevu ni he twese hamwe noneho tuhamaranire kuko Yesu yavuze ko azahura n'abana be tugahurira bwa mbere hehe kubicu uru ni urugamba kandi Yesu yavuze ko tutazarwana twenyine nitumwisunga tuzatsinda reka kuri uyu mugoroba ubwo dusoza ngira ngo nifurize buri wese kurwana urugamba rwo kuba umugore ugize gute utunganye reka izi ndangagaciro z'umugore uboneye zibere buri wese uri hano urumuri rutazima muri urugendo watangiye rwo kubana n'umugabo wawe akaramata kandi Imana yo mu ijuru izayibafashemo mu izina rya Yesu ndagira ngo dusenge ariko ntarasenga ninde bavuga ati paseriya ndashaka ivugurura rikomeye ry'umutima wanjye n'umuryango wanjye gira gutya kadusenge mana yacu uri imana nziza pe ababigerageje bakagushaka babonye ubwiza bwawe yaba Mose yakubonye mu bitugu yaba Eliya mwaraganiriye yaba Yesaya mwaraganiriye Ezekiel yakubonye wicaye ku ntebe ikomeye Daniel tuzi ibitangaza mukwe mu rugo rw'intare Yohana tuzi ukuntu bamutese mu ngoro amavuta nuko watabaye Purusikira tuzi ukuntu bamwiciye abana 11 wa 11 akamuzana ngo namurye bamaze kumuteka akarahira agatsemba ko adashaka kurya inyama z'abana be kandi kumukiza we yihaye azaba amusubiza ari bazima mu gitoro cy'umuzuko